Hello guys, turabashuje mwese mukomeze kumererwa neza aho muherereye mu duce tugiye dutandukanye tw'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Uyu munsi wa none tugiye kubagezaho amakuru ashyushye ku basitari banyu mukunda cyane, ba bandi bagenda buri kantu na buri nguni. Amakuru ashyushye ndagira ngo muyakurikirane, umwanya ni uwanyu. Umuntu yatawe muri yombi akaba ashobora gukatirwa imyaka 5. Mwitende Abdul Karim wamenyekanye ku mbuga nkoranyambaga nka buri kantu yatawe muri yombi kuwa 20 Nyakanga 2025, akaba akurikiranyweho gufungirana mu nzu abakobwa babiri bari bamusuye, nk'uko umuvugizi wa RIB Dr Murangira Bitseri yabihamije. Uyu musore ubundi yasuye n'abakobwa babiri ngo azabafashe kujya bakora ibiganiro bitambuka ku mbuga nkoranyambaga kuko abisobanukiwe, baramwegera nawe yemera kubafasha. Uyu musore rero baramusuye bagera iwe aranabakira bajya muri salo. Uyu musore rero yasabye umwe muri abo bakobwa ko yamusanga mu cyumba bakaganira uko yazamufasha. Uwo mukobwa arabyanga ati ndaguma muri salo mu cyumba saho kuganirira naho kuryama. Buri kantu ngo yahise arakara cyane afata icyemezo cyo kubafungirana mu nzu, abasaba ko kugira ngo basohoke babanza kumwishyura amafaranga yari yabatanzeho, yaba itike yabahaye na fanta yari yabaguriye, mbega yari yabakiriye aranabategera. Bitewe n'uko batari bafite amafaranga ahagije nk'uko yabasabaga, bamuhaye ayo bafite, buri kantu arayanga ararakara ndetse ahita afunga inzu arigendera, abafungiranamo asiga inzu aho. Abandi babonye ko bafungiranywe biyambaza polisi y'u Rwanda irabafungurira, ndetse buri kantu ahita atabwa muri yombi. Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr Murangira Bitseri yameje ko iki cyaha cyabereye mu karere ka Gasabo, umurenge wa Kinyinya, akagari ka Murama, mu mudugudu wa Binunga, aho buri kantu atuye. Ni mu gihe uwatowe muri yombi ariwe buri kantu nyine afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Kinyinya, mu gihe dosiye yatangiye gukorwaho kugira ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha mu gihe cyagenwe n'amategeko. Iki cyaha buri kantu akurikiranyweho gihanwe n'ingingo ya 151 y'itegeko nomero 68/2018 ryo kuwa 30 Kanama 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Uwahamijwe n'urukiko iki cyaha ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 7. Mbega buri kantu n'ikimuhama nta kabuza nibura imyaka 5 ashobora kuyifungwa. Mu butumwa bwe rero Dr Murangira Bitseri yavuze ko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwibutsa abaturarwanda ko RIB itazihanganira uwo ari we wese ushaka gufatirana umuntu mu ntege nke kugira ngo agire icyamutegeka cyangwa se amuryoze. Yongeyeho ati RIB iributsa abantu kwirinda icyaha nk'iki kuko ari ibikorwa bihanwa n'amategeko kandi ubikoze wese azafatwa ashyikirizwa ubutabera. Amategeko burya rero aba akomeye, hari n'ibyo abantu bakinisha batazi ibyo bari gukina nabyo, wasanga buri kantu mu ruhango ahise akatirwa bikaba byaba ibindi bindi kandi wenda yaragiraga ngo ni ibintu byoroshye. Ubwo nta kindi rero yashakaga, ubwo amahirwe menshi ni uko yaragira ngo bamusange mu cyumba ubundi abasambanye. Ngayo nguko rero ahita abafungirana abaryoza ibyo yabashoboye barabibura, abana banga kuba bafatiranwa mu ntege nke bitabaza polisi y'u Rwanda. Namwe rero murebe abasitari mufite, umuntu agakora amakosa nk'aya yitwa ngo ni umusitari cyangwa se areberwaho na rubanda, kandi mu mutwe ibintu ari gukora ubona bidasobanutse. Gusa abakobwa n'imfura kuba bataremeye kujya muri icyo cyumba, yewe ntibanatinye guhamagara inzego kuko mu Rwanda hari ubutabera. Ntiwashimuta umuntu, ntiwafatirana umuntu mu ntege nke. Mbega abantu ibyaha nk'ibi babireke. Ibyaha nk'ibi umuntu akora azi ko ari gukora amakosa ni amahano noneho ku musitari. Hari hanaciyemo iminsi rero bivugwa ko hari amashusho ya buri kantu ari gukoza umunwa mu myanya y'ibanga y'umukobwa, byagiye bijya hanze nawe yabivuzeho, ntawamenya niba byaranabayeho, uwaba ari umwaku ukomeje kubera ko n'ibyo yaba yarakoze nk'uko byavuzwe, uwaba ari umwaku uri gukomeza. Ngayo nguko rero itegeko rutarizirira guhana, niyo urize ukarirengaho riraguhana. Mwa bantu mwe ibyo mubona nk'amafuti byose mubireke, ariko n'abasitari baca akenge. Nibyo duhure mu bindi biganiro. Bakunzi bacu rero murumva ko ibintu bitoroshye, nta wamenya aho ukuri kuri, gusa ubwo RIB yabyinjiyemo ukuri kwa nyako kuraza kujya ahagaragara. Ayo niyo makuru twari dufite, twari twabateguriye uyu munsi. Turabakunda cyane, bye bye.